Yesu nashimwe cyane mwene data turacyaganira ku buryo ki umuntu ashobora kuba umuntu w'umwuka. Icya mbere twabonye ko umuntu arimo ibice bitatu, igice cy'umwuka, igice cy'ubugingo n'igice cy'umubiri. Hanyuma agace kabana n'Imana ni agace k'umwuka, kuko niko gakorana n'Imana, niho kabasha gutuma aho gace gakahumeka umwuka w'Imana, niho kabasha guhagarara mu butware bwa Kristo akanesha ibyifuzo by'umubiri. Hanyuma rero twabonye ko amasengesho nta muntu n'umwe, kugira ngo umuntu abe hafi y'Imana no kuyisenga. Usenga Imana nibwo buryo bwonyine ushobora kuba hafi yayo, kuba hafi y'Imana. Uburyo bwa kabiri rero tujye kuganiraho ni ukurya. Kuba hafi y'Imana ni kimwe, ubwo uri guhumeka noneho. Kuko guhumeka bwe ntabwo bihagije. Iyo uhumetse umwuka uraho, niba uri muzima ukeneye guhumeka. Umwuka si wawukoze, ariko kuko uriho urawuhumeka. Ukeneye kurya rero. Yesu yaravuze muri Matayo 4, yaravuze ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo ava mu kanwa k'Imana. Ni ukuvuga ko yarashatse kuvuga iki? Ntabwo ari umuntu w'inyuma yaravuze, yarimo avuga wa muntu w'imbere w'umwuka, kadatungwa n'umutsima gusa. Ntagatungwa n'umutsima gusa. Yarashatse kuvuga ko umuntu arimo abantu babiri. Harimo umuntu, niba ashaka kuba umuntu muzima, azajya arya iby'umwuka, arye n'ibyo kurya by'umubiri. Niyo mpamvu rero ikintu kindi kizagufasha kuba umuntu w'umwuka ni uko uzaguma kuba umuntu urya ibyo kurya by'umwuka. Muzi ko mu buzima bwa buri munsi duhora dushakisha ibyo kurya bitunga umubiri, mbese muri gahunda tugira buri munsi wibaza aho uza kurya, icyo uza kurya, ako tukibaza ya nzara y'umuntu w'imbere. Ariko umuntu w'imbere nawe arasonza kandi akeneye kurya neza, kuko yatariye iyo tutariye mu buryo bw'umubiri turapfa, tugapfa bikarangira. Ariko iyo tubuze ibyo kurya by'umubiri, nabwo umubiri wacu uba umunyantege nkeya, tugira n'ikintu tubasha gukora. Ariko natwe duhitamo gushaka ibyo kurya bya buri munsi. Ariko umuntu w'imbere utungwa n'ijambo ry'Imana. Noneho rero niyo mpamvu dukeneye imbaraga kugira ngo tubashe guhagarara mu bigeragezo. Ibyo biba ryari? Iyo dushoboye kurya ijambo ry'Imana rihagije, tukaribika muri twe ibitekerezo biduca intege, agahinda, imibabaro ndetse no kwiheba n'ibindi byinshi n'ubundi bubi bwose. Ariko tuba dukeneye kugira ngo tugire ijambo ry'Imana muri twebwe ryinshi rihwiriye, hanyuma tubashe gufata wa muntu w'imbere. Twibutse ko gusenga twahumetse, gusenga no guhumeka. Iyo tugiye gusenga, ibyifuzo twari dufite tubyita karubone, cyangwa se no tugafata oxygene. Oxygene ni umwuka uzareba iyo turi mu mazu, badusaba ko dukingura amadirishya n'inzugi kugira ngo umwuka mwiza winjire, imyuka mibi isohoke. Niyo mpamvu rero niyo tugiye imbere y'Imana gusenga, ibintu bibi biturimo, agahinda, amaganya, ibyaha, ibintu byose bibi, iyo tugeze imbere y'Imana, icyo Imana dukorera, impamvu ubwira abantu bose bayigereye ngo nimunyegere mbeze. Buriya Imana ivuze ngo nimuze mbegere kugira ngo dukoreho umwanda. No mu buryo bw'umwuka niko bimeze. Amasengesho nicyo kintu kimwe muri byinshi ariko cy'ingenzi gituma umuntu abasha gusabana n'Imana, agasohora ibimurimo, Imana ikamuha ubundi buzima bushya. Nta muntu wigeze araba umuntu w'umwuka ngo abishobore cyangwa bitindemo, atajya afata igihe gihagije cyo gusenga, cyangwa se ngakumbure amasengesho, akumbure kubana n'Imana, akumbure kuva mu bantu no mu bindi, maze agende yegera Imana. Yegereye Imana rero muri ubwo buryo aba ari guhumeka. Kuki tubita guhumeka? Ni uko asohora ibimurimo akabitanga, hanyuma akakira ubuzima Imana imuhaye. Icya kabiri rero twabonye ko ni ukurya.
guhumeka ntibihagije, gusenga ntibihagije, ukeneye kurya. Kuko ijambo ry'Imana rifitanye isano n'umwuka. Ko Yesu yigeze avuga ngo amagambo abwira niyo mwuka kandi niwo bugingo. Bishatse kuvuga ko rero udashobora kuvuga ko uzasenga utarya ijambo ry'Imana. Ni ibintu bikomeye. Niyo mpamvu uyobone ibyo turya, amaraso n'umwuka rukuntu bibana, ibyo turya bibyara amaraso, amaraso akafatanye akaba afite ahahurira n'umwuka, ibyo bintu bifite aho bihurira. Ijambo ry'Imana n'umwuka bera n'umwuka w'Imana biri kumwe. Niyo mpamvu umuntu w'Imana ushaka ko akomeza kuba umuntu muzima agomba kurya ijambo ry'Imana kuko rimo n'umwuka kugira ngo adapfa. Imana iguha umugisha niba ukunda gusoma ijambo ry'Imana no kwihererana nayo kugira ngo ikomereze ubugingo. Yesu aguha amahoro menshi mu izina rya Yesu. Amen. Oh!